amateka avuga ko yitwa Perpetua yabayeho nawe nkuko twabayeho mu gihe cye. Amen. Hanyuma hano ari mu gihe gikomeye, igihe cy'ubutayu. Hari igihe ubutayu bujya buza ukabura amazi yo kunywa, itegeko rirasohoka ko agomba kuba umugore w'umwami. Ariko ngo yitegereje ubwo bwami asanga butandukanye n'ubwo akeneye kuzabamo, ngo baza kumubwira ko agomba kuba umugore w'umwami. Niho yababwiye amagambo arababwira ngo njye ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gufu. Ngo bafata se ngo baramuboha kugira ngo byibuze nabona ko se ababaye ari kubabazwa ari buze kwemera ibyo bamutegeka. Ise ngo bari bamaze kumwica kugira ngo barebe ko wenda yakwisubiraho. Harango naho naterwa n'ibyago nkaba no ku rugamba, njye ndi umukristo, ndi umutabazi, mu ntambara ndasana n'ibyaha. Mu by'ukuri uru rugendo turi gucamo ni urugendo rurerure cyane, urugendo rukomeye ku mukristo. Hari intambara arwana zitandukanye n'iz'abandi barwana. Amen. Munambeho TV, kisima ya maji ya uzima. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV, liziba bomo ilibela. Munambeho TV, insuro yo kulamu. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Ndu mukristo mpora mbihamya, naho igihugu cyose cyanseka. Ndu mukristo wo mu mutima, kuko usigaye nkunda Kristo. Icyatumye apfa yazize njyewe, nahuzwa n'iki kujya mukunda. Icyatumye apfa yazize njyewe, nahuzwa n'iki kujya mukunda. Amen. Nari mvuze ngo dushimye Imana kubw'uyu muririmbyi udasanzwe. Uyu mukobwa amateka avuga ko yitwa Perpetua yabayeho nawe nkuko twabayeho mu gihe cye. Amen. Hanyuma hano ngo ari mu gihe gikomeye, igihe cy'ubutayu. Hari igihe ubutayu bujya buza ukabura amazi yo kunywa. Amen. Mu buzima busanzwe hari igihe tujya kuvoma tugasanga za robine zakamye, tugasanga n'umuriro wagiye. Haleluya. Amen. Ijambo rikomeye, mu butayu ufite iki? Amazi yawe arangana ate? Uyu rero nawe yagendanaga n'abandi mu gihe cye, agendana amazi mu butayu, yitwa kwizera. Mira mugenzi wawe ngo amazi yitwa kwizera uyakomeze. Ngo yagendanaga na papa we ndetse n'abandi wenda bari bafatanyije urugendo batandukanye. Igihe kigeze ngo yari umukobwa mwiza. Amen. Hanyuma ngo haza kubaho igihe cy'umwami, nkuko mujya mwumva ngo ba Esteri ngo baratoranyijwe bashaka abagabo bitwa abami ba Ahasuwerusi. Uyu nawe rero ngo igihe cyari kigeze, itegeko rirasohoka ko agomba kuba umugore w'umwami. Ariko ngo yitegereje ubwo bwami asanga butandukanye n'ubwo akeneye kuzabamo. Haleluya. Amen. Nubwo hari ubwami bwinshi bwasohoye amategeko, ariko hari ubwami twihitiyemo. Arangije ngo igihe rero kiramugeraho cy'iryo tegeko rirasohoka, ngo baza kumubwira ko agomba kuba umugore w'umwami. Niho yababwiye amagambo arababwira ngo njye ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gufu. Ibyo munyereka by'inyungu njye ntabwo ari byo ntegereje, kuko amaso yanjye hari izindi nyungu areba. Haleluya. Amen.
hari ibyo muri kunyereka, hari ibyo munyereka by'iyi si cyangwa se mu gihe cy'ubwo bwami, hari ibyo ndi kubona ariko amaso yanjye arenze ibyo ngo asuzugure ubwo bwami. Haleluya. Tugeze mu gihe cyo kurobanura ibyo tudakeneye, ngo baravuga ati uko biri kose niduca kuri se turabizi neza ko akunda se, nituza kumucaho turamubona nk'uko bikwiriye. Mu by'ukuri hari igihe tujya tugira abantu tugira ba hafi yacu cyangwa se tugira ibindi bintu biri hafi yacu ku buryo Satani ashaka gusohora itegeko ati ubwo namubuze reka musohorereho iri tegeko uko biri kose ndamubonera kuri iri ngiri. Haleluya. Amina. Ngo bafata se ngo baramuboha kugira ngo byibuze nabona ko se ababaye ari kubabazwa ari buze kwemera ibyo bamutegeka. Hano hepfo aravuga ngo njye ndi umukristo mpora mbihamya naho igihugu cyose cyanseka ko natakarije papa icyizere cyangwa se ari mu buribwe nakabaye mbumukuramo. Aravuga ngo ndi umukristo wo mu mutima ngo kuko ubu nsigaye nkunda Kristo, icyatumye apfa yazize njyewe, nabuzwa n'iki kujya mukunda. Haleluya. Amen. Ahangaha urumva amaso ye yararenze imiryango, amaso ye yararenze ibyo abona hano ku isi, ahubwo we yarebaga umukunzi umutegereje hakurya y'ibyo byose, akavuga ngo nubwo byabura ariko imbere yanjye hari undi ntegereje nakunze akaramata. Hano hepfo ku gice cya kabiri ngo njye ndi umukristo, umva ubwo buntu narakishijwe nkurwa mu byaha, njye ndi umukristo naho naterwa n'ibyago. Ise ngo bari bamaze kumwica kugira ngo barebe ko wenda yakwisubiraho. Harango naho naterwa n'ibyago nkaba no ku rugamba, njye ndi umukristo ndi umutabazi, mu ntambara ndasana n'ibyaha, mfite umugaba n'umwami Yesu, nituba hamwe nzahora nesha. Amen. Amen. Umukristo mu rugendo adafite ibipfa ntagashaka kugira ibikira. Amen. Iyo udafite ibintu bipfa ku buzima bwawe nta nubwo ufite n'ibifite ubuzima. Amen. Hano hepfo aravuga ngo njye ndi umukristo ndi umwimukira ndakomeje mu rugendo rwanjye. Aravuga ngo ibyino mu isi ndabihinyuye sigaye nifuza ibyo mu ijuru. Mu buzima busanzwe tugira ibintu twifuza byinshi. Ufite imodoka ntoya yifuza inini, utuye mu ntara yifuza i Kigali. Amen. Twumvishe mugenzi wacu bavuze ngo ari hano Kigali kubera isezerano. Nuko Imana yarebye ibona ko biri ngombwa imusezeranya iryo sezerano. Ariko bene data uyu we ntiyari afite iryo sezerano, ahubwo yari afite isezerano ry'ubwami bw'Imana, yakuruye Yesu nk'umwambaro aramwambara mu buzima bwe. Amen. Haleluya. Nari mvuze ngo umuntu udafite ibyo afisha ngo bibure ubuzima ku bwa Kristo, ku bw'uyu mugabo ntago afite n'ibizaramba ngo bibeho. Hano hepfo hano kuri kane aravuga ngo ngende umukristo, icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye, wakinyibagiza n'ibyago byose ngo nkumva nduhuwe n'umwami Yesu. Njye ndi umukristo uko ndi kose, maze nintumbirwa ngiye gupfa nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Mu by'ukuri uru rugendo turi gucamo ni urugendo rurerure cyane, urugendo rukomeye ku mukristo. Hari intambara arwana zitandukanye n'iz'abandi barwana. Amen. Muri uyu murimo turi kugendamo mu by'ukuri tuzagera igihe dufate n'umwanya turebe inzitizi twagiye duhura nazo muri uyu murimo kugira ngo icyo wahuye nacyo ninkigeramo kinkomeze. Haleluya. Kuko ubutayu uri gucamo ntago ari bwo ndi gucamo. Ariko se uri umukristo nawe urukumva ibyo uvuga uhagaze neza, uri umutangabuhamya bw'uko Yesu utegereje kuzamurutisha ibintu byose ubona, ukazahura nawe ukazagira ihirwe ugeze mu ijuru. Haleluya. Genda umukristo umva ubwo buntu narakijijwe nkurwa mu byaha. Genda umukristo naho naterwa n'ibyago nkaba no ku rugamba. Genda umukristo ndumuta
mfite umugaba n'umwami Yesu, nituba hamwe nzahora nesha. Mfite umugaba n'umwami Yesu, nituba hamwe nzahora nesha. Ngenda umukristo umwimukira, nakomeje mu rugendo rwanjye. Ibyino mu isi ndabihinyuye, nsigaye nifuza ibyo mu ijuru. Ngenda umukristo, gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana yacu. Nta nzara ibayo, nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Nta nzara ibayo, nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Ngenda umukristo, icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye, kinyibagiza n'ibyago byose. Umva nduhuwe n'umwami Yesu. Umukristo uko ndi kose, nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Amen. Haleluya. Haleluya. Dushimye Imana kubw'uyu muririmbyi udasanzwe mu gihe cye. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV, kisima ya maji ya uzima. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV, isiba bomoi ibera. Munambeho TV, ensolo y'obulamu.